Twavuganye, abo dufitanye isezerano, muhumure ntimuzagwa mu nzira, muhumure ntimuzagwa mu nzira. Yesu nashimwe. Amazina yanjye nitwa Ishimwe Dieudonné. Uyu munsi hari ijambo Imana yasize ku mutima nifuza ko tuganira, riboneka muri Zaburi, ibice byaho 27, umurongo wa 14. Haranditswe ngo: "Tegereza Uwiteka, komera umutima wawe, uhumure, ujye utegereza Uwiteka." Haleluya. Uyu munsi hari ijambo ry'Imana rimanutse, riboneka muri Zaburi. Iyi Zaburi yanditswe nande? Yanditswe n'umugaragu w'Imana bitaga Dawidi. Haleluya. Yanditswe n'umugaragu w'Imana bitaga Dawidi. Igihe kiragera, noneho agera mu bihe yumva ko akwiye gutegereza Uwiteka, ariko aravuga ngo ujye utegereza Uwiteka. Haleluya. Ngo tegereza Uwiteka, ngo kandi ushikame. Haleluya. Ngo ujye utegereza Uwiteka kandi uhumure, umutima wawe ushikame. Haleluya. Natwe aya masaha, muri iki gihe, hari ijambo ry'Imana rimanutse ritubwira iki? Ngo ujye ukomeza umutima. Haleluya, haleluya. Umutima wawe ube imbere y'Imana, umutima wawe ushikame mu bihe by'ibigeragezo, umutima wawe ushikame mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Uyu munsi hari icyatumye uyu munsi ukiriho, hari icyatumye umunsi ukiriho, icyatumye ukiriho. Rero nicyo gitumye Uwiteka avuga ngo komeza umutima, umutima wawe uwukomeze, ngo ujye utegereza Uwiteka kugeza igihe aziye mu ntambara zawe, ujye utegereza Uwiteka mu bibazo byawe, ujye utegereza Uwiteka. Imana yacu nishimwe, Imana yacu nihabwe icyubahiro. Nuko haleluya. Ubwo rero bimeze bityo, reka dukomeze twinginge Imana kugira ngo iduhe kuyitegereza mu gihe bibaye ngombwa yuko Satani atwinjirira. Hari igihe kijya kigera Satani akanyeganyiza kwizera kwacu, ariko hari ijambo ry'Imana ryafashije cyane, rirambwira neza ati: iyo imfatiro zisenyutse, umuntu yari ategereje Uwiteka, ku mukiranutsi arakomeza akiringira Imana, ngo bene ibyo bigerageje iyo bije, ngo hari igihe biza bije gukomeza kwizera kwiwe. Nawe aya masaha ujye utegereza Uwiteka. Haleluya. Azakugirira neza, azakugirira ibambe, azakwambika icyubahiro cyayo. Ni ukuri ubuntu bw'Imana buzakuzaho, kandi tumutegereze twihanganye. Ni ukuri azabana natwe, twirinda cyane, dukiranukira Imana mu gato na kanini, imbere n'inyuma. Imana izatugirira neza, Imana izatwambika icyubahiro cyayo. Ariko nitwanga tukagoma, inkota y'Uwiteka izaturya, kubera yuko Yesu Kristo tutabashije kuba imbere y'Imana. Ariko uyu munsi we, bene data, Imana iguha uyu munsi ngo utegereze Uwiteka. Komera umutima, umutima wawe ushikame mu ntambara, umutima wawe ushikame mu bigeragezo, umutima wawe ushikame, Imana izakugirira neza. Haleluya. Nuko rero ubwo Imana iduhaye ngo tuyitegereze cyane, nimureke dufate uyu munsi dusenge kandi twiringira Imana, twumva yuko izatugirira neza, twumva yuko hari ubuntu bw'Imana yaduteguriye izatwambika. Haleluya. Tube imbere y'Imana kandi tubikunze, Imana izatugirira neza, Imana izatwambika, Imana izatugaburira, Imana izatwishyurira amadeni. Ibibazo ufite uyu munsi, nukomeza kuyitereza, ukaba amaso, ugasenga cyane, ukirinda ibigirwamana, ukirinda gutana, ukirinda kubangikanya Imana, Imana izakugira neza. Ukirinda ubusambanyi, ukirinda ubujura, ukirinda inzanganya, ukareka ubwami bw'Imana bugatura mu mutima wawe, Imana izabana nawe. Haleluya. Nuko aya masaha Imana iduhaye, nimureke dusenge, nimureke duce bugufi, nimureke twinginge cyane. Imana igiye gukora natwe ibikomeye, kandi Data ubwo iduhaye gukora natwe ibikomeye, nimureke dukomeze tuyihimbaze. Imana yacu nishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Nimureke dusenge Imana uyu munsi, aka kanya, twongere twinginge Imana kugira ngo Uwera wa Isirayeli akomeze abane natwe, kandi aduhe kwitegereza, kandi aduhe kandi atwambike ubuntu bwayo. Kandi Imana ubwo igenderera abandi, natwe uyu munsi ntudusige. Haleluya. Mwami Yesu, uri umwami mwiza, uri umwami w'amahoro. Kera bakwiringiraga bari bari mu mahoro, natwe tugufite ntabwo dukwiye undi murengezi. Ariko uyu munsi ijambo ry'Imana riramanutse, riratubwiye ngo tegereze Uwiteka. Haleluya, haleluya. Ngo ukomeze umutima, umutima wawe ushikame, umutima wawe ushikame muri aka kanya, umutima wawe ushikame, usenga Imana, umutima wawe ushikame. Birasaba iki? Birasaba kwizera. Usenge cyane, umutima wawe ushikamye, umutima wawe uri kumwe na Kristo, akanwa kamwe, umutima umwe, umubiri umwe. Haleluya, haleluya. Mu masengesho yawe ugirane ubusabane n'Imana. Imana izabana nawe, Imana izakwishurira, Imana izavugana nawe, Imana izakorana nawe. Aya masaha ndasenze, aya masaha ndacagaguye, aya masaha ndasenye imbaraga zose z'umubi zatuma data tudategereza Uwiteka. Haleluya, haleluya. Hari igihe kijya kigera tugategereza Uwiteka, twagezamo hagati ibicantege bikaza. Ariko wowe Uwiteka, wowe wamaze kumenya Imana, wowe wamaze guhishurirwa Kristo, wowe wamaze kumenya ubuntu bw'Imana, mureke dutegereze Uwiteka. Uwiteka kugeza igihe azazira azakorana natwe, azavugana natwe, azaduhishurira. Ijambo ry'Imana arabitubwira neza ngo Umwuka Wera naza azababwira byose, azenda ku mabanga ya Data ayatubwire. Ariko bizava hehe? Ni uko tuzaba twemeye gukuma ku birenge bya Kristo, tukamutegereza, umutima wawe ugategereza ku manywa na nijoro, tugategereza Imana kugeza igihe iziye. Haleluya, haleluya. Hari igihe tugera ukaba mu bigeragezo, ukabona Imana ukayikabakaba ukayibura, ariko si uko iba yabuze, ahubwo Yesu Kristo igihe cyayo kiba kitaragera. Iyo igihe cyayo kigeze igasanga uri mu buntu bwayo, Imana iraza data igakorana nawe, ikavugana nawe, ikagendana nawe, ikavugira muri wowe, igakorera muri wowe, kubera ko wayihaye akanya. Haleluya. Nimureke aya masaha twongere rusenge, twiyirize ubusa. Haleluya. Ijambo ry'Imana rikomeze ribane natwe, kandi uko ugendera abandi natwe umunsi n'undusige. Nuko rero aya masaha ndasenga cyane abantu bose. Haleluya, haleluya. Ndasengera abantu uyu munsi Yesu banze gutegereza Uwiteka. Ndasengera abantu uyu munsi barembejwe n'ibigeragezo, bategereje Imana bageze hagati barananirwa. Ariko Uwiteka ndabaha ijambo ry'ubuhanuzi ribabwira tuti: "Uwiteka ni umwungeri wanjye, sinzakena, andyamisha iruhande rw'amazi adasuma." Haleluya, haleluya. Nuko rero aya masaha turasenze cyane, duhamagaye Imana, Umwuka Wera aze cyane, agendere muri twebwe, akorane natwe, avugane natwe, atwishurire umugambi w'Imana ku buzima bwacu. Ni mwiza. Ariko Uwiteka, wowe wari ugiye gutana, wowe wari ugiye kuva mu byizerwa, ariko ndaguhira ijambo riravuga ngo: "Tegereza Uwiteka, tegereza Uwiteka wihanganye." Ni ukuri Imana izabana nawe, ni ukuri Imana izagushyigikira, ni ukuri Imana izakugwanirira, ni ukuri Imana haleluya. Tegereza Uwiteka, Imana iri bugufi bwo kukubana nawe. Nubona ibibazo bigerageza zigerageje, ariko reka nkubwire, ndakanguhe ijambo rivuga ngo: "Data, ujye unesha Satani." Kumuha ubuhamya bizakwambika imbaraga, bizakwambika imbaraga zo gukomeza urugendo. Uzahura na bwihebe ariko umucike, uzahura na Apoloni ariko umucike, uzanyura mu gikombe cy'igicucu cy'urupfu ariko ucyambuke, kubera ko Uwiteka ari muri wowe, agendana nawe, avugana nawe, akwishurira cyane umugambi w'Imana ku buzima bwawe, ukorera muri wowe. Haleluya. Ndakwinginze cyane bene data, handa gusenya, ndasenza Imana kugira ngo Uwera wa Isiraheli ukomeze kubana natwe, ukomeze kutugenderera. Umuntu wese wumva iri sengesho, Yesu umugirire neza, Yesu umwambike icyubahiro cyawe, Yesu umukomeze aho yari agiye kunanirwa, aho yari agiye kunanirwa. Nanjye Yesu Kristo unsubizemo imbaraga mu bugingo, kugira ngo data nanjye ngomeze gutegereza Imana mu mutima wanjye, umutima wanjye uri hamwe, umutima wanjye urangamiye kuri Kristo, umutima wanjye ufite gutegereza. Haleluya. Ngaho Uwiteka gendana nanjye, nkomeza cyane. Nasengaga ninginga kugira ngo ugiye gutegereza Imana mu buzima bwacu, kugira ngo turusheho kwambara imbaraga z'Umwami Yesu Kristo. Amena, amena, amen.